byanjye ni ugushima imana wasengesheje neza menya niyo mpamvu amaturo yiyongereye uyu munsi ubyutse ndi mu mavuta aho kumenya batuye make niyo mpamvu uri kuyaga ntabwo ameze ase cyangwa igikombe cyawe kirasesekaye cyane kuko urimo gushima imana ariko diyakore hari akaririmbo wateye tugize umwanya mwiza w'amaturo numva kamuze ku mutima numva umwuka urazamutse numva ijambo ry'umwuka riramanutse kagira kati kagira gutya nimba uri muri yesu neza gumamo iyeyeyeye gumamo girute gumamo nuko ubwo rero numva neza neza ijambo ry'umwuka rinjemo haleluya ahubwo se pasta hari amagambo yose wavuze urwanda rwakwishe nta n'icyakaba wari ufite urwanda rwanda yose ibyo uri kubimbwirira iki ko nta mazi uba wazaniye kandi ndi yakubona wajya ubungubu umara iki musenge ariko si ubu pasta w'amazi ye nawe none se uri kuzanira umugende aza rimwe na rimwe uri kuzanira umugende uri kuzanira nari kuntu ukajya umpata ibizigo ujya umpata amazi mashanye ni pasiteri narihaye ahubwo se pasta waje tukajya hano ruguru ugafata tugafatayo kamwe kamwe tukagasigasira kubona n'amaturo yiyongereye ngewe icupa pasiteri ariko nta kibazo uzi ko ubu uri aho ukina n'inzogera amarembo yafungutse kare ntabwo uramenya ngewe icupa vino ni umukobanyi ako pasta ntabwo kamwe n'ubundi gasindisha nk'izina ryawe ntabwo turi bwigaragaze twumvikane yakoni twumvikane niba ari agafanta tugende ngo uherekeze ukanwe nyuma yo kukanwa tujye mu rugo vino ni umukobanyi oya pasta niyo maturo tugabane tugende ugafata ukanwe dutahe oya pasta nta kibazo rwose kamwe kamwe tugatahe ngira vuba nta gacupa kamwe kandi nabwo ni fanta mu rugo bagira vuba oya nta kibazo yiyongereye ntabwo natari kwiyongera ariko ugira uba ariho aho mureba oya nzaza nyabarira wiyari aho ndeba pe turi kumwe rwose niyo mpamvu mbona guciye nkavuga ati nyabare ndi kumwe na pasiteri mvugira uti haleluya amen yabare ndeba ayabonye bya cumi n'amaturo byose kuko umubiri wacu ni insengero z'uwiteka kandi igihe nkaba ndi umushumba aya maturo n'icya cumi agomba kubaka umubiri wanjye kandi umurage ni iki ni inzu y'uwiteka amena tubaka inzu y'uwiteka rwose ako gafanta tugira tugende niba ari kamwe ugasome hanyuma nyuma yo kugasoma twitahe nta kibazo pe twabanye nzi kuzahinduka nta kibazo tuzahinduka pe haleluya amen amen diyakoni urakoze yego pe ni ahangaha ni agacupa kamwe kamwe konyine twamanutse ahantu ni heza cyane iyo bicaye mu byubahiro byanyu ni ahangaha rwose abakirisitu bantu bamenya aho turi nta kibazo si ukariya gafantasi niyo bahamenya nta kibazo neza bakira neza abantu ari heza nta kajagari nta kavuyo n'ibintu bimena amatwi abantu bakira abantu se bari n'urugero rwa tuve hano hantu muze mutwakire twite akanyota serivisi ashimbwe muraho harimo iki ibyumviro byose birimo aho umuntu umbwira icyo mwifuza n'agasembuye se nari wiyinzanira agasembuye ariko kamwe kamwe aya njyewe ndagutuma mu kanya muzanira ibyangwa njye ndagutuma mu kanya njyewe nyihera ariko diyakoni utangiye kwaka udusembuye kandi twavuganye ko uri bumwe ikintu bise fanta none fanta isembuye ibaho fanta isembuye yitwa inzoga ndetse pasi agasembuye kamwe hari ubwo gasindisha njyewe ubwire nigende ntabwo uri kubona ibintu ufite hano igitabo cy'indirimbo na bibiliya njyewe ubwire ngo wandike inzoga imbere yawe oya nuko nakubwiye kuva kare vino ni umukobanyi banza umbwire ko wabaye icwenda menye ko utazoga bimbwira ngo wabaye icwenda bivuga ngo wabaye icwenda ngenzoga pe ariko bazane kamwe nanjye kamwe duto twizeye oya uri icwende waruzi naragusengeye rimwe kabiri gatatu mu rusengero ntabwo ntagukizwa wanze gucya wabaye icwende oya pasite ngenzacya ahubwo se pasite buri munsi si wowe wirirwa umbwira ngo wabuze ibitotsi bigaragura mu buriri kamwe ho kamwe urebe ko utaza kugwa nk'igiti Jesus is love.
kamwe sha uraza kugwa nk'igiti sha kuvuga ko impamvu ndaramena menura mu buriri nigaragura mu Mombasa na Nairobi ari kubera ko ba ntashyizemo agacupa uyu uri kumvuga abasirikare bawe bibitotsi bamaze kucika intege ako uziko kera wa mugane nikanwa no iganze nkagwa butosho ku buriri nkagwa butosho ako ya nose maze gukizwa nabwo kunajyaga nza nkabibona ahubwo bari bagifite imwe oya wishuka bimbere kigusha nani kumushe mbona ahubwo impamvu ari uko nshobora kuba sigaye mfite ibibazo byinshi umva pastor akangaka kanamara n'ibibazo oh my god ikibazo ni kimwe hano nsitaho kindirimbo na bibiliya nabishyira he sana hano ntabwo ubibona Come, Narin di supu babu, tumiri di supu tu cend. Ala. Babu ni biteri mwari chirunguri. Fast. Babu ni biteri mwari chirunguri. Ibi ubori la uwe mwere ya kandu. Mbiyo mbuzi kuji fitu. Kuri ya mkobu kuji usamramu. Kuchu te zube gira badi ya kuri bachi zibawe. Kupajubi kukwa paraga bati ba. Fast. Ubu kubu shaka. Sabasanaga bakuru rugendo shuraga mukabari kwari kwajiwa kabaye rari mukombwa tambusa no mambo kandi te kuri ni seriveri izere sidi tutaye nasibaso oya ntago ushaka kujya kuba bagaragara fasta ferasi eh gutuvuga mu jina uvuga tuferije tutaye fisi tutaye wanzo Era ajis. Tare, kaza wangu. Oya. Asiz. Son. Baya na majus. Sa, asiz di tabu zawa. Oya, bitwale ta kono. Ako, wasins. Je pasta ta kamera. Ako kamwe na wasindisha pasta. Nanyo ndo. Ari musim. Don vanti komesh. Ndumva ukomeye n'umuhoro maza iki gitabo ndabona kiremereye ndafatwa iki kuba ndabwiye nanjye ndikumva urusaku mu matwi bimeze nk'ubwo nokumva ngoma nkumva ubudu nakubwiye ngo wasinze bukaje uvuga ngo tugeze mu rugo uvuga gake udasakuriza abaturanye barahari tutiteza bari Abanuza ako nta bona sakuza kuko nyine ndumva ndi muzima tujende pas ndi muzima zawuhe umuntu wafuzo hano afite ubwenge aho nze ngaje mu kubitira mu shira gakiza hasi mwe aho kwaza ngafungure Aye. Ya pasta twana swapish. Twa swapish. Urundi rufungo. Twa swapish za kwiseta. Aho haba korodoni ya du swapir. Ari ne shimo korodoni ya fiti kurushi ya swapuru fungu zo ya bimwa. Ah nundi. Ari kusigara kana rero. Chiru baze kuwa. Kana kugye ngo rwitwaza. Yavuga ari chimo heje. Kwa jinana yes. Pasta ni mebe. Eh. Na mayi ndore na diakon. Ebi niwe wafuza. Oya, uru mutura ni mwiza. None se ko mwicaye hano. None twisha ni mwiza wafuze. Banza kutufungurira. Twi banza. Kandi ziko mwa mama hano muri babiri. Urabizi? Urabizi neza. Ushobora. Barasa bari n'imbere. Bari bari n'imbere suwa biri yatwa hazi twa babiri. None se. Rewe. None se ubaye. Ubaye se kutusa.
Turabashimiye cyane mu izina rya Yesu. Nakoze cyane kubana natwe, mwakoze kuduha umwanya wanyu mukareba iyi video yacu. Ni video nziza, video ikoze kabisa, ishusho ibintu byose. Natwe twemeje kubagezaho ibyiza kandi tukabashimira ukuntu mukomeje kugira gute kudushyigikira. Ijambo ry'Imana Yohani 3:16 haravuga ngo, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Mvugire utame. Amen. Urakoze cyane. Ok, bantu bashoboye turabashimiye cyane, mwakoze kubana natwe, mugakora comments, mugakora like, mugakora share kuri video yacu, hanyuma ntimwibagirwe no gukora subscribe no gukanda kuri iyo nzogera iri ku ruhande kugira ngo mubashe kugenda mubona notification kuri video yacu yasohotse. Murakoze cyane. Mucyo, ibintu byo kunywa inzoga ni biki? Reka reka. Urazimaze? Ni icyaha. Umuntu ntarangwa inzoga kuva yavuka. Reka reka. Sibo ni wabibona. Ahubwo ikintu tubabwira, gira ikintu wabwira. Ikintu nababwira, kora subscribe. Yeah. Mukomeze mudushyigikire, mukore subscribe ku bya Yeshua TV, kore share, kore na comment kandi turabashimira cyane kuko mukomeje kubana natwe. Imana ibahe umugisha.